Uri kunyumva? Ndi kukumva. Hari igihe uzacunga neza nk'ibiganiro Wocita yagiye akoresha, urumva, abantu bamwe b'abayobozi, hari aho yageraga akabaza ngo: "Ariko se ngo nkaho ngo utukana, wowe ngo kuki ngo ubone?" Sinzi niba ubyumva ibyo bintu. Kandi ni umwe mu bantu ngewe najyaga mpereza ibiganiro kuri YouTube channel ye, bro. Niyo channel nagaragayeho hamwe n'iya Yago Pondate umuvandimwe. Nizo channel zonyine nagaragayeho z'abandi bantu. Wocita akajya noneho abaza ibibazo bigaragaza ko rwose nta mutima na muke agira wa kimuntu. Uzi niba ubyumva? Ndi kukumva. Birarangira aho ngaho. Noneho umuntu ejo bundi niyicariye, aba arambwiye ati: "Ariko Jeswi kuganira, uri kumva?" Avuga ati: "Iki gihungu ndacyemera." Uri kumva? Mhm. Umugani wa ka kandi ngo bitayikuni, hari abantu banyemera ariko nyine bakaba batajyana ku karubanda kuko wenda bo badakunda social media, sibyo? Noneho uri kumva? Mhm. Chita mu kuganiriza umukire, amuganiriza amwumvisha uburyo, urumva, iyo wamwumva uwo mukire avuga ngo yemera agasoko cyangwa se areba ibintu bya gasoko, ngo byaba ari igisebo. Ese nk'uriya ubundi nyine urabyumva nyine, amagambo umuntu yavuga udahari.